Tuzuri,
Kinyatrap dushimira Imana yaradufashije ubu turabikora ubu ngubu Kinyatrap twese tuba dufite inshingano zitebwo yeah angaha yari load show ya nyuma yo muri MTN Watch Musica Festival angaha na
nagombaga kuba ndi kumwe n'abasirikare banjye abavandimwe banjye isindi ntabwo twabashije kujyanamo ariko hari yose umwe yagaragayemo ishusho yariho nyinshi ntabwo yagaragayemo ariko nuko nawe buri wese aba afite ibintu ari gutungana alubumu ari gutunganya imisiki inshuro ibintu uko ye aha ngaha twagombaga gucakirana kabisa mbere na mbere Bushali nagira ngo ubaze umuntu wakwambitse kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa nyuma wa munani kuko imyambaro yawe yaritangaje kugeza kuri finali bamwita Elise n'umuhungu wanjye wa Gisenyi nagarubanye ambitse gusa mu mujene wanjye twatangiranye niwe mujene nyo usanzwe nyambika mu buzima bwanjye busanzwe Bitray nagwa watumwe mu bitaramo nagwa kozemo ariko kuza gusupporting umuvandimwe Bushali bisobanuye iki kuri wowe Bushali kumusupportinga ni kimwe no gusupportinga Slum ikonseri dusanze turi mu bihe byiza byo gushima Imana tugomba kubishimira na bose wacu kuba nawe abari kuri uru rwego rwo kuba ari hano hantu twebwe turabikunda byatari abatubereye hari igihe rero twagombaga kubimwereka akabimenya ko abatubereye neza cyane Slum Trip ni show ya kabiri ubundi wari watubwiye ko izisigaye zose uzazikubita wahise uburamwa babibabwiye ndi kubatunganyiriza album iri hafi gusohoka so nibyo bintu nari ndimo kandi kuri inshuro nagombaga kuba mpari by'umwihariko n'umuvandimwe twese twagombaga kubirangiza neza kuko nawe yabitangije neza ni wowe utatubeshya ku inshuro Kinyatrap original none ni groupe cyangwa muragumiza gukora nka gang Kinyatrap ni umuryango Kinyatrap ntabwo ari groupe kuko groupe buriya nyeka ko ari abantu bakora buri munsi bahora bakorana aba ibintu byose bagabihuriramo no groupe twagiye tumenya zawo zo abandi bahanzi batubanjije twebwe turi family turi family turi gang dushyira imbere izina Kinyatrap kurusha uko twabyita groupe hanyuma Bitray Bushali Slum Trip Najya ngo mbabaze umukurikizo uko mwageze ku stage muri batatu mwabonye Naden murimo abanyarwanda none ubu ngubu. Kaduhera rukuru. Warubwiye ikibazo. Naden murimo abanyarwanda ukurikije uko abantu babati. Iden. Abanyarwanda twabaza twarafutse Imana ikiduha Imana twari tubara imideni. Ubu wasanga ryari kubye ariko ku rundi ruhande iyo umuntu atangiye gutya aba aragomba no kurangiza gutya nyine. Deni riragenda rifamo. Yes, amen. Bosha. Yaman. Wowe usanga nabyo. Iteni du njewe iryo mbona iteni dufite basonje bayishiwe bakomeze bakunde Kinyatrap yeah n'ubundi basonje bayishiwe kuko iteni tuhora turi barimo kuko n'aba boss bacu niyo mpamvu duhari niyo mpamvu duhari kandi turi no kubategurira n'ibindi bigomba gutuma duhari cyane cyane kurenza uko babyifuza Bushali dusoza rero ubushize hari watubwiye ngo nuri Chris Brown nuri ndukenera ababyinnyi ariko umunsi twababonye ntabwo ari ababyinnyi wahindukiye ku ijambo ntabwo ari ababyinnyi abakrobat kuko ni bimwe babigendanishije ntabwo nabyita ngo ni ababyinnyi cyangwa ngo iki kuko unarebye neza ubu ibintu bakoraga byari ibintu nyine nanjye mbanje gukora ni siporo tuba turi muri siporo reka tuzaze kugira ikibazo mbaza ngo guhera ku munsi wa mbere tugeze ku munsi wa munani ibitaramo birarangiye bizenguruka igihugu Bushali niye nyungu wakuye muri bino bitaramo yaba mu buryo bufatika ndetse no mu buryo bw'amarangamutima inyungu ni uko nahuye n'aba boss banjye abafana banjye inyungu ari nara nyinshi nagiyemo aribwo bwa mbere nari ngiyemo yeah nizo nyungu mwakoze cyane murakoze cyane